ubwo nibyo rero. So wa yari rusakara twigiye muri Rayon Sport. Urumva? Eh twagiye rwose. Regisi gacinya rabatijwe. Hari umuntu mbaje ngo Regisi gacinya rabatijwe. Ndeka Regisi yarabiretse. Eh? Regisi yarabiretse yaraje yambaye ntuza. Yarango yabonye. Yaraje yambaye ki APR FC. Ashako yarabonye bitavamo. Eh? Yakandiyeho biranga. Yakandiyeho kandi yaraje kuri mate yeto Regisi yambaye yarasanze. Kandi gara kandi white. Hansi ejuru. Oya wibeshye. Kuri etoile. Tubigure. Nge nawe tubiguri noti 1000 twitereke kumeza. Ntabwo yarambaye. Bretse. Twarahuye. Oya wibeshya. Yari yambaye muhondo n'umukara aho. Tubigure nge nawe. Yari yambaye muhondo n'umukara. Abantu barebye match mudukize. Match ya APR na Etoile du Sahel. Regisi gacinya yambaye ikabutura y'umukara. Yari yambaye muhondo n'umukara. Nge twarahuye. Umupira w'umukara n'umweru. Twarahuye ubwe aratubwira. Abantu mudukize babiri. Uyu mwanya ngo abantu barahuye. Barimo kubona usakara. Mwamvuze kuri radio ngo ndi ku rutonde rw'abanyamakuru. Tamuga tuti none se nturiho. Indese. Regisi. Aribura asanga ntari shushu nkuko muri murera yabaga ari shushu sanga hari ari zindi technique aravuga ati reka mbirekere rusaka sanga haratarenga eh rusakara rero ubwo abona abantu barimo gutangara ngo se ni rusakara ho kuri Ket Radio niwe abantu bari kumbaza inbox ubwo nabashimiye niwe ukora ikiganiro cya kuwa gatandatu mu gitondo kindirimbo za karahanyuze za kera Regisi gacinya yaragiye byihorere ndabona umuntu ndimo urabinyeme hano abantu banyamakuru benshi bati twa turi kumwe kuri Etoile du Sahel yambaye mukara n'umweru ubita kamana wa kaso kugira ngo nabyemere kugira muri Rayon kugira ngo nabyemere wakaso ubutumwa arabumpa wakaso arabugwaye nange ndajya Rayon simweruka ndaye mu bya musuhuza umutaramu wakaso nawe se nkwakonjera none zurumva barazana ba rusakara kandi wakaso bavuga ko ari ishyamba taramu wanje wakaso mu balak bavuga ko ari ishyamba kandi umva bwifose bajye ko babije nyine bamwegetseho dosiyo ari ishyamba muri APR none zurumva barazana bafana wo muri Rayon bakaburiza indege wa mugani urumva uri bakamana abantu bakunza ikipe imyaka waba ushaka iki iyo usuhuza cyane inshuti yanjye rwose mbaraka wakaso ufana we Pierre Ozimani ufana we Pierre yajyanye na muri kuva muri sa Jimmy yagenda yisa ajyana ariko mu bafana ko numvishe mu karinda yimiri reka reka ubwo ngo se karinda we ntajya muri Rayo ejo yari arimo asaba imfashanyo none indege none rusakara yuriye nta kintu asabye imfashanyo kugenda se Faustin ziwa tumbi buri yari arimo agenda saa kuma amadolari na za senga na zegeranye ariko ajyahese wakaso ndamuzi ntiyava kuri ape wakaso ntiyava kuri ape wakaso kandi wakaso kuri magaze sports class kwa sani yarebye aravuga ngo agiye gufana Kiyovu Sport ubwo karekeze sinyagamo anasohora wakaso ntiyava kuri ape wabyure aba ari aho hafi kandi wakaso wamutera ibijugujugu muri ishyamba ese Kigali rero ntiyagiye nta kwitindaho cyane yagiye dafite abakinnyi barimo Rugwiro RV barimo uyu musore Abubakar wa mu Nigeria ufite amakarita atamwemera gukina umukino utaha barimo umuzamu we umaze igihe Bate Shamiru Cyprien foto no yitubone ridikiremo Cyprien hari nitwagiye se rusakara twamuvuye none so abafana ntabwo ari reka nkubwire kire tujye mu kazi aravuga ifoto ye ya rusakara nari foto yambaye nk'abahuriga nyine ubwo nitubona aravuze ati turakomeza ubwo nitubona aba bari Yusuf ushaka kubareba ngo umukinnyi akunda ubu ni uwo bita Baka eh rusakara ngo akunda Baka cyane buri kwitonda ale Baka no ngo utungure ngo utungure reka no ngo ifoto ari mu ndege sasa yambaye PR arimo gusoma ku mwenda wa nyine na pere none so ubwo nyine akajyana nyine yare yo nyine kazungu dore ngiyo tayari nayo bahe muri yare yare yo twigira muri Rayon Sport yo nayo bahe yo foto tayari ni muto wagiye twigire muri yo bita Mulela aha ubwo nibyo ngibyo rero aya Kigali nta kwitinda ariko nayo ishobora kuba igiye gutembera aya Kigali anta ubwo tugenda tubivanga iyo foto wishyize hafi narabikubwiye ko bagiye gutembera none basaka ari mu ndege mu ngiye inabuzera wari kipi buzera wari inabuze Abubakar Rawari kubera imvune Andrew Butera ntabwo ari indege nawe eh Rawari we na Butera ntari bugende kubera Andrew Butera yeye ubwo rero letse ko Butera ntiyari kuzabanzamo amahirwe menshi ko yigaragaje ku mukino ubanza ubwo amahirwe menshi Haruna niyo nzima kibugara kijyamo kimwe na Ramazan bako barakoze cyane Regisi yari yambaye mukara n'umweru
urabona uriya muntu twatwegeranye umubwiye na Regis nari nicaranye nawe na Regis gutya hariya muri mu banyamakuru twari twegeranye aba na banyamakuru bari kubinyohereza rwose yari yambaye black and white ndabyibuka rwose asejuru Regis se muri APR arimo eh ayirimo none se reyo ko abafana bari kwishira APR ayirimo bimeze bite kwa APR gutwara abafana bare kwa abafana bamaze keza karigura nyine sibyo kazu twavuga kwa keza kiko nuko iri gukina imikino mpuzamahanga keza karigura wa muntu wica hirye Degore terekama ya mafoto Degore abantu birebera umuntu ari mu ndege tangiye kuri shifi nkoko aha wa mugani wa muhungu Yannick ariko amaheroza aho no migambi ntazahinduka migambi Gerard kwari umfana wa Rayon Sport wakeruzwe foste mubwiye abantu babiri wa mbere mubwiye w'inshuti yacu ni Matichu wa kabiri mubwiye nuri ya muntu uriya muntu twari tuvuze mu kanya turazinzika uri yuhagarariye inyungu za uriya ngo ewana ndeje ta barayurura yambaye mu kanya iri mu nzira witonde nitwagiye si ibyo kuri Jean Claude eka yifanira ikipe ashaka nyine rusakara tubwire yo lista y'Isigali yagiye tuze dukomeza na Rayon Sport sa nibyo ngibyo rero kuri ASA ifoto rusakara yajya hurya ba twaze Degore arimo kuzi yazihaye mugume barimo kugira buryo babyaranja hanyuma abantu birebere abo bakunze ni inkuru kuba hari umufana w'ikipe babiri ntanubwo ari umwe ni babiri rega na mugenzi we bari kumwe wa undi Claude w'imushubi bari kumwe ariko buri hari abantu batava muri Rayon migambi se ayivamo Matichi ayivamo wabyoreye kandi nkubwira ko Matichi ari umusozo rwa Jean Paul inkuru nziza ayivamo nakubwiye ngo umusozo rwa rundo urimo kuni inkuru nziza ubu rusakara bamurusha uburiga inkuru nziza kuri Rayon yanagukuri rusakara se bamurusha uburiga bamwira kuri Rayon turize eh rusakara bamurusha uburiga ni wabo rusakara na papa we na mama we n'ababyeyi n'abashyitsi abantu barabyandikiye bati kuva mu bwana arizwa na Rayon rero akeza karigura amafoto bateretseho akiri muri Rayon Sport akiri muri Rayon Sport none baterekeho iyi ndari kumwe na Claude w'imushubi bari mu ndege ya APR Claude w'imushubi nawe yari umureyo Claude yahamagara Paul w'imushubi yahamagaraga ku maradiyo yarameze nka nkunda match ndi umureyo nko kumva amagara ngo nkunda match ubugari marafana apere ariko tuzabibona kadenesi buri wa imukuraho reyora kadenesi uzi ko umenya niba akikuraho ikiringiti mu gitondo ahita avuga ati reyo nakubwiye ngo akeza umuhere muri reyo kadenesi niyo mwamuri mu kiganiro cy'iburayi nakubwiye ati muri noneho muri reyo yacu bimeze bite wabonye rusakara yambaye nk'abahuriga noneho wamonye kazu wayibonye bandana yifitiye ku bitugo rwose abareyo bati ni amafoto ya rusakara dushaka yambaye umukara n'umwe mwitubabaza abare ngo nibashaka kumubona ari bayiterekeho yambaye umukara na Claude w'imushuba abantu bamurebe babasezere abafana ba APR mubakiriye gute bano